Mwaraoneza ndabasuje cyane narimba kumbuye cyane cyane cyane. Uno munsi rero tukaba tugiye kongera gukomeza amasomo yacu, ariko mbere na mbere ndabanza mbiseguleho mbasaba imbabazi ko maze igihe nta uploading amasomo. Murabizi ko nari ndahantu nari ntuye ahantu bakunda gusakuza kubera kubaka bigatuma tutiga neza. Navuze ntireka nibumuke kugira ngo tuzabashe kugira gute kujya twiga neza nta rusaku. Murumva kangaha hameze fresh fresh. Ndabasuje cyane rero, niba uri mushyashya amazina yange ni Divine Shema, abankoresha Teacher Divine kuko ndigisha. Ariko nkuko mwabibonye hano hazi haca ibintu byinshi cyane bitandukanye, harimo filime, harimo kwiga icyongereza n'ibindi byinshi cyane byiza bizigiye kuzahagera. So niba warakoze subscribe kubera filime yitwa Regretting, ntukore unsubscribe kuko filime igiye gusohoka mu minsi iri imbere, ndetse namwe banyeshuri ni byiza ko mwayireba mugashyigikira tica wanyu. Niba ari ubwa mbere urebye kora subscribe, niba usanzwe ureba ntukore subscribe, please kora subscribe. Kandi niba ureba ukabona bigufasha kora share, ifashe n'abandi kugira ngo babashe kugira gute kunguka, twese dufashanye mu buzima bwa buri munsi. Murakoze cyane, nongera kubibutsa ngo mujye mukora homework, dore nagarutse. Nimutazamukora homework muzaza munsi nijye mutume nategura amasomo. So let's start. Today we are going to study lesson 13. Lesson 13, which is simple pleasant. Simple pleasant. Simple pleasant. So today we are going to study lesson 13, which is called Simple Pleasant. And I'm here as Teacher Divine. Please subscribe if you didn't subscribe. So we are going to start with introduction about simple present. So I'm going first of all to read in English, then I will try to explain the meaning in Kinyarwanda, like the meaning of what do we call simple present. The simple pleasant is also called pleasant simple or pleasant tense. We use it to talk about pleasant action and events that take place repeatedly or one after the other. Facts and future actions that are determined by timetable or schedule. It is one of the most commonly used tenses in the English language. Let me repeat again. The simple pleasant is called pleasant simple or present tense. We use it to talk about present actions and events that takes place repeatedly or one after the other. Facts and future actions that are determined by a timetable or schedule. It is one of the most commonly used tense in the English language. So, reka mbasobanurire. The simple pleasant is also called simple pleasant or pleasant tense. Nukuvuga ngo simple pleasant ni igihe tuba turimo, ni igihe tuba turimo turatondagura inshinga muri icyo gihe turimo. Ariko ishobora kwitwa simple pleasant cyangwa ukaba wabihindura ukayita pleasant simple cyangwa ukayita pleasant tense. No, bikavuga ngo we use it to talk about pleasant action and events that take place repeatedly or one after the other. Facts and future action that are determined by a timetable or schedule. Nukuvuga ngo iyi simple pleasant cyangwa pleasant tense tuyikoresha iyo turimo turavuga ku bikorwa ku gikorwa cyabaye cyangwa ku kintu runaka, wenda tuvuge ceremony runaka yabaye iri gufata umwanya cyangwa isubirwamo, ari tuvuge nk'ikintu gihora gisubirwamo, wenda tuvuge nka New Year, Christmas, bihora biba buri mwaka. Urumva nisubiramo. Noneho cyangwa ikintu kiba
kigenda gikuru one after the other kigenda kimwe kiva ikindi kijyaho kimwe kiva ikindi kijyaho nuko tukiga dusobanura ino ntuze simple present ikindi igakoreshwa iyo ni muravuga ibintu wenda warakoze time tube kavuga ngo kwa mbere muri kingiki kwa kabiri muri kingiki icyo giye uri muri ukoresha simple present kuko ni ibintu bibaho buri munsi ntabwo bigira impinduka ntabwo bivuga ngo ni byahashize cyangwa ni bitahazaza kuko ni ibintu uhora ukora buri munsi. It is one of the most commonly used tense in the English language. Nukuvuga ngo nicyo gihe gikoreshwa cyane mu rurimi rw'Icyongereza. Ndumva musobanukiwe. Tugiye kwiga usage. We use the like you tuvuze usage twa tuvuze uburyo dukoresha ino simple present cyangwa present tense cyangwa present tense. We use the simple present tense for events that take place regularly or habitually with signal words such as always, never, rarely, and often. Nkuko nabibwiye uko nari maze kubasobanurira noneho hano tugiye kugenda tubyiga step by step ukuntu bigenda ukuntu tugenda tuyikoresha ni ukuvuga ngo hano uburyo bwa mbere tuyikoresha bavuze ngo tuyikoresha mu bintu bya event cyangwa ceremony cyangwa ibikorwa runaka biba byateguwe bifata bikorwa buri gihe cyangwa bimenyerewe gukorwa icyo gihe dukoresha simple present ariko tugakoresha n'izi signal izi signal words iyo tuvuze signal words ni amagambo ushobora gusanga mu nteruro niyo baba batatondaguye inshinga bayishyize ku ruhande ugahita uvuga ngo kubera iri jambo ndibonye muri ino nteruro ahangaha ndakoresha inshinga nyitondaguye muri iki gihe izo nizo twita signal words harimo always bisobanura buri munsi never bisobanura nta na rimwe rarely ni like rimwe na rimwe often kenshi na kenshi urumva aya magambo nuyasanga mu nteruro iteka ujya umenya ngo iyo nteruro itondaguwe muri simple present dufite example here he plays football every Tuesday he plays football every Tuesday urabona akina umupira buri wa kabiri every Tuesday na every irimo ndaza kubahiriza table irimo zino usage words cyangwa signal words kugira ngo muze gusobanukirwa ni nyinshi muri buze kuzibona akina umupira buri wa kabiri ni ukuvuga buri wa kabiri ni ibintu bisubirwamo he plays football every Tuesday akina umupira buri wa kabiri tukagira nanone ngo events that take place one after the other ino ibikorwa biba kimwe ku kindi gikurikirana ikindi kimwe kikurikirana ikindi hari example after school happy eats ice cream after school happy eats ice cream eats ice cream to eat ni ukuvuga ngo nyuma y'ishuri happy arya ice cream after school happy eats ice cream ni ukuvuga ngo urumva habanjije kwiga havaho kwiga hakurikiraho kujya kurya ice cream urumva ni ikintu kibaye nyuma y'uko ikindi cyabaye niyo mpamvu bavuze ngo it takes place one after the other sibyo tukagira ikindi ngo facts or things that are generally valid ni ukuvuga ngo ibintu cyangwa iyo tuvuze facts ni nk'ikintu fact twavuga wenda gutanga impamvu cyangwa ya ku gutanga ikintu gisobanuye neza mu kinyarwanda biragoranye kubisobanura facts ni ukuvuga ngo gutanga igisobanuro cyumvikana gifatika cyangwa ikintu ibintu bikorwa muri rusange ariko bifite iki agaciro biri valide ni ukuvuga ngo ikintu buri bukore kandi gifite agaciro kandi kiribuze kubyara umusaruro like example dufite Peter tries to score goals for his team Peter tries to score goals for his team ni ukuvuga ngo
Peter ari kugerageza gutsinda ibitego bya timu yiwe. Score no gutsinda goals ibitego for his team. Team ni itsinda ry'umugirirunak. Ndumva musobanukiwe tukagira nanga ngo future action that are planned and determined. Future action that are planned and determined. Nukuvuga ngo ibintu ibikorwa bijya hazaza ariko biteguwe ndetse byamaze gusesura future action that are planned and predetermined. Nukuvuga ngo ibikorwa bizakorwa ejo hazaza kandi byamaze gutegurwa byamaze no gukorerwa program wenda n'urugero cyangwa timetable predetermined byamaze gukorerwa schedule nkuko twabyize byamaze gukorerwa schedule. Dufite hano ama example y'ukuntu babitegura iyo bamaze predetermined. Nukuvuga ngo wenda byabaye planned ubice muri timetable cyangwa bakurikije programme y'ibintu runaka bihari. Dufite hano example, the bus leaves at 5 o'clock. Nukuvuga ngo niyo tuvuze ngo bus iva aha, wenda niba bus iza gufata abanyeshuri iva ahangaha 5 o'clock, saa kumi n'imwe za mu gitondo iyo bus ibihagurutse igiye. Urumva ni ibintu byateguwe ko buri munsi cyangwa ni ibintu biza bibiri biwe ejo, ariko akubwira ati ni ryari bus igenda ukahita umusubiza the bus leaves at 5 o'clock. Bus igenda saa kumi n'imwe zuzuye. Urumva ni ibintu byateguwe, ni timetable biri programmed neza ko nuko nguko bigomba kugenda. Tukagira ikintu cyitwa stative verbs and verbs of thought. Bamwe bavuga thought, abandi bakavuga thought. So stative verbs and verbs of thought ni ukuvuga ngo ni verb umuntu akoresha zifite ibyumviro cyangwa no gutekereza ariko ari nko gutekerereza umuntu runaka. Wenda nkavuga ngo I think you like to eat meat. Nkavuga ngo ndumva cyangwa ndibaza ko ukunda kurya inyama. Nahavuze ngo Colin likes football. Nagari Colin ubwe wabivuze ngo I like football. Ninde muntu uvuze ngo Colin likes football. Urumva niba ari Colin ni umuntu umutekerereje, ntabwo ari Colin uvuze ngo ngenda byemeje nkunda football. Ariko undi muntu avuze ngo Colin likes football arabimuvugiye, iyo wenda arabizi kandi ukunda, ariko ntabwo ari Colin bivuze, ni undi muntu bivuze ati Colin likes football. Ndumva byumvikanye. Noneho tugeze kuri signal words. Iyo tuvuze signal words murahita muzumva ni za zindi nari namaze kubabwira, harimo always buri munsi, normally normally wenda ni nkaho wavuga normally I go to school, ubundi wenda nkavuga ati wenda ubundi ubusanzwe normally, usually kenshi na kenshi, often usually ni rimwe na rimwe, often kenshi na kenshi, sometimes naho ni rimwe na rimwe, seldom iyo bibaye ngombwa, never nta na rimwe, every day, every week, every month, every year, buri mwaka, buri kwezi, buri munsi, buri cyumweru, every day, buri munsi, every week, buri cyumweru, every month, buri kwezi, every year, buri mwaka. Urumva ni ibintu biba bigenda bisubiramo. Frequently kenshi na kenshi, most of the time, igihe inshuro nyinshi cyane, most of the time, inshuro nyinshi cyane. Ndumva izi signal words muzifate mu mutwe please, kuko hari igihe ushobora kuzajya uzikoresha ukahita utondagura inshinga nabi, kandi cyangwa ukaba wenda tuvuge ni na byiza kuzikoresha iyo urimo uravuga ikintu umuntu ahita yumva ko uzi icyongereza. Wenda niba mvuze ngo I always go to school 7 o'clock, bitandukanye nuko navuga ngo I go to school 7 o'clock. Bambaza se okay, njya ku ishuri
Samoya za mu gitondo ako se ntibisobanutse se ni buri munsi nibwo njya ku ishuri zo sa cyangwa urumva ariko iyo mvuze ngo I always mbambi tsindagiye fresh namwe rero mujye mubikora neza muzikoresha noneho tugeze kuri rules when conjugating verb in present tense tugeze kuri rules when conjugating verb in present tense hari amategeko tugira iyo umuntu arimo aratondagura interuro muri present tense aya mategeko rero niyo tugiye kurebera hamwe ngiye kubanza mbasomere nkuko mubibona hano the conjugation of English verbs in the simple present is relatively simple we add an s or es to the verbs in the third person singular which are he she it otherwise the verb does not change let me repeat again the conjugation of English verb in the simple present is relatively simple we add an s or es to the verbs in the third person singular he she it otherwise the verb does not change no kuvuga ngo iyo turimo turatondagura verbe iri muri tugiye kwishyira muri simple present ubundi twongeraho s cyangwa es kuri third person iri singular no kuvuga ngo ni ku mu kinyarwanda tubivuga gute iyo tuvuze ngo third person singular no kuvuga ngo ni ku ni kuri kuri sa subject zivuga ku bantu ariko atari abantu bari kwivuga harimo he we ari umuhungu she we ari umukobwa it cyo ari ikintu iyo aha hantu rero kuri he she na it niho twongeraho s cyangwa es iyo turimo turatondagura inshinga ziri muri present ahandi kuri I you no kuri we you they ko dukuraho ya tu igaragaza infinitive ubundi verbe ikaguma uko nguko nta kindi cyongeweho ni ukuvuga ngo ahantu hahinduka ni kuri he na she na it he na she na it rero ni third person singular first person ni I iri singular second person iri singular ni you noneho tukagirana fourth person iri plula ariho dusanga we you and they sibyo no kuvuga ngo rero kuri third person ariho dusangamo he she na it niho haba change mu gihe turimo turatondagura verb iri muri present tense ngira ngo mwana nabibonye turi kureba ziriya auxiliary verbs uko twagiye tuzitondagura mwagiye mubona ko kuri he na she na it haba hasukwaho noneho ibindi nabyo bikaba bisa ndumva mubyibuka noneho hano dufite ngo ikitonderwa note ben in positive sentences we use the verb in its present form in negative and interrogative we use the auxiliary verb to do let me repeat again in positive sentences we use the verb in its present forms in negative and interrogative we use the auxiliary verb to do no kuvuga ngo iyo turimo turatondagura iyo biri muri positive iyo tuvuze positive ubwo turi kuvuga iyo biri muri affirmative form twarabyize abatarabyize basubira inyuma bakabyiga byabafasha iyo biri muri affirmative form nta kintu gihinduka verbe tuba twayitondaga uko nk'uko muri present tense ariko iyo bigeze muri negative na interrogative form icyo gihe birahinduka tugakoresha auxiliary ya verb to do mwakibaza ati ni gute bigenda wenda reka dufate nk'interuro ivuga ngo divine teaches every sunday divine teaches every sunday urumva divine nubwo ari divine dushizemo ariko kuko ari umukobwa iryo divine ifashe umwanya wa she sibyo noneho turavuze ngo divine yigisha buri ku cyumweru nitujya kuvuga muri negative form turavuga ngo divine does not teach every sunday urumva twahise dufata ya verb to do tuyikonjiga kuri she
kuri third person in singular. She does. Kuko divine niyo yasimbuye she. Sibyo? Urumva divine does not teach every Sunday. Ubwo kuko twatonda gwe verb to do ya yeah, verb yacu tuka verb to do ari auxiliary niyo yatondagwe. Noneho ya verb yacu to teach iriya ya teach nago turi bwongere gushyiraho ngo teaches. Oya nago turi bubishyireho ahubwo turayishyiraho hariya dukuyeho infinitive gusa ya tu ubwongubwo ni teach gusa iri bujye hariya ndumva twarabyize utabyibuka yasubira inyuma noneho tukanashyiramo ya not y'impakanyi divine does not cyangwa divine doesn't teach every Sunday noneho tukajya muri interrogative form mukubaza nabwo murabizi ko auxiliary verb to do ihita ijya imbere does divine teach every Sunday does divine teach every Sunday n'ubundi twatondagwe verb to do muri third person iri singular ariyo ya does noneho divine tuyikurikizaho dukurikizaho na infinitive verb ariko dukuyeho to iyo infinitive ni ya verb to teach impamvu tutongera kutondagura verb to teach nuko auxiliary y'ubwo tuba twayitondaguye muri present ubwo rero teach izaho ari kuzuza kubera ko ni interrogative turimo turabaza kugira ngo tubaze interrogative muri interrogative tugomba gukoresha auxiliary verb to do niyo mpamvu rero bita bimera gutyo ubwo ndumva mubisobanukiwe reka dukomeze tujye kuri rules ya mbere nk'uko twabivuze tugiye kurebera hamwe ese ni izihe verbe zifata s kuri kuri third person in singular ndetse n'izifata es when the verb ends with an o ch ch yeah sorry when the verb ends with an o ch ch we add es ni ukuvuga ngo verbe isozwa na o cyangwa n'iyi ntuza ya c na h cyangwa na s na h twongeraho es ubwo mubifate mu mutwe iryo ni itegeko dufite hano examples nka verb to do isozwa na o muri infinitive ni to do noneho iyo ugiye gukonjiga he does urabona ko ni es yiyongeye una verb to wash muri kuyibona isozwa na s na h tuhita tuvuga ngo she washes tugajya na verb to watch na isozwa na ch it watches uko nabivuze kuri he does ni kuvuga she does kuri she washes he washes it washes watch it watches he watches she watches sibyo duva mubyumvishije mubifate mu mutwe nyaboneka ibi bintu bijya bigora abantu tukagira na when the verb ends with a consonant plus y we change the y to ie before adding the s however verbs that end in vowel plus y simply takes s example tugiye kubireba ni ukuvuga ngo iyo dufite verbe isozwa na consonant murazizi twarazize niyo mpamvu niba uri ubwa mbere uri aha wasubira inyuma dufite consonant iyo tuvuze consonant haba harimo hasha harimo ba harimo da ibintu nk'ibyo ngibyo noneho iyo verbe isozwa na consonant ukongeraho ya tuvuge wenda consonant ari ra ukongeraho na n'iyi ya icyo gihe iyi ya tuyikuraho ubundi tukongeraho ie twamara kongeraho ie iyi ie ibisimbuye ya noneho tukongeraho s ariko ibyo tubikora kuri nuza gutondagura inshinga mu gutondagura inshinga ku mwanya wa gatatu w'abantu ariho dusanga hishi na it niho tubikora gusa ahandi dukuraho tu gusa veri bikaguma uko nguko
No, bakatuke ngo ho. However, verb that end in vowel plus y simply takes s. Ariko verbe isozwa na vowel izo za a, i, u, e, o inyuma hagakurikiraho ya izo ngizo zo zifata s gusa ntabwo dushyiraho ie. Dufite ingero worry. Nkuko bibona iyi verb to worry nuko kumva nyine ufite wenda impungenge kugirira ubwoba igishyika umwana. I'm worried about you. Sibyo, ndumva ufite igishyika, ndumva nyine hari nk'ikintu kibayeho ngahita mvuga oh I'm worried about you, ndumva ufite igishyika ko hari icyo cyahari cyakuba world, to be worried about that someone. Sibyo, ni ukuvuga ngo noneho iyi worry nk'uko mubibona irasozwa na ra ariyo twita r na y. Ni ukuvuga ngo kuko noneho ari consonant plus y turakuraho y dushyireho ie. Noneho iyi ie biba bisimbuye y, noneho tukongeraho s yo gushyiraho isanzwe twongeraho. Ariko kuri za zindi zifite vowel ariyo a, e, i, u hagakurikiraho y ntago ho tubikora. Urabona nko kuri play gukina hari vowel a na ya, urabona ho turashyiraho s gusa, sibyo? Kuko ntago twakura hino ya byahita biba ibintu bidasomeka ngo dushyireho ie. Murabyumva nawe, ingombajwi zaba zegeranye cyane. Rero iyo ari inyajwi isoza hakajyaho na ya, nibwo dukuraho iyo ya tugashyiraho ie. Nuko nguko bimeze. Ndumva musobanukiwe. Tugeze ku itegeko rya gatatu ngo when the verb end with vowel and a consonant, we just add s to the third person singular. He, she, it. Iyo verbe isozwa na s iyo verbe irangizwa na vowel inyajwi cyangwa ingombajwi kongeraho s gusa. Ni ukuvuga ngo harimo verb to eat, urabona nk'uko ubibona to eat irangizwa na ta, turahita dushyiraho he eats. Sorry, nari nakibagiwe, hariho s. Kuri cook, she cooks. Kuri steal, it steals. Sibyo? No, modal verb such as modal verb tuba tuvuze ni verbe zitajya zihinduka ariho zishobora gukoreshwa ari nko gutegeka cyangwa ari kwerekana ubushobozi bw'umuntu cyangwa ari gukekeranya cyangwa ari no gusaba. Harimo muri modal verbs dufite can, may, might and must. Never takes an S. They remain the same in all forms. He can swim, she must go. Ni ukuvuga ngo zino modal verb iyo uzikoresha zo ntabwo ujya uzihindura iyo ugeze kuri he na she na it, zo ziguma uko zimeze. Ndumva rero uyu munsi musobanukiwe neza, ndizera mubyumvishije. Musubiremo isomo iyo ryize, narabwiye mujye mufata bike n'ikaramu mwige mwandika, ni byiza kandi nyaboneka mukore homework. Muze mbabwire mbasubize, ndabwiza ukuri ko n'umuntu ukiri kwandika kuri lesson 1 tugeze kuri lesson 13 ndamusubiza. Wowe nawe rero nukora homework ndagusubiza nkagusobanurira. Ikindi nababwiye mfite Instagram nafunguye ya Teacher Divine. Ni byiza ko mwagenda mugafollowinga kuko mu minsi iri imbere tuzaza dukora live, twigire hamwe kugira ngo turebe ko ibyabananiye nka rimwe mu kwezi tugakora live kugira ngo ibyabananiye tubashe kubyigira hamwe. Noneho turi kurebana mundeba mumbona mumbaza. Ubwo rero ndabashishikariza ko mugenda mugakora follow kuri Teacher Divine Shema kuri Instagram. Biraba byiza, birabafasha. Uno munsi tukaba dufite homework
ivuga ngo conjugate the verbs in the blanket and fill in the sentences. Nukuvuga ngo hano hari verbs ziri muri blanket ziri muri entre parenthèses, uragenda uzikuremo uzitondagure ukurikije ibyo twize. I always dash dash to school. She dash dash on Friday. Peter dash dash water every week. He dash dash every Tuesday. The baby usually dash dash at night. Muze gusubiza. Ikintu mutazimo hano ni verb to fetch. Verb to fetch ni ukuvoma amazi. Kuvoma amazi. Kujya kuvoma amazi. Izindi murazizi n'ibindi byose murabizi. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Ndabakunda cyane. Now we'll talk higher to divine. Bye-bye.